kubakurikiranira hafi politiki ya Afrika by'umwihariko iyo mu karere ka Afrika y'Iburasirazuba nta kindi gikomeje kugarukwaho uretse intambara ikorera mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aho ingabo z'iki gihugu zikomeje guhangana bikomeye n'umutwe wa M23 ndetse n'irindi huriro ry'imitwe yitwaje intwari ikora muri iki gihugu yiyise Wazalendo. Uko iminsi igenda ni intambara igenda irushaho gufata indi ntera aho kugeza ubu umutwe w'M23 uri kubarizwa mu nkengero z'umujyi wa Goma ni umujyi ukomeye cyane cyane mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko mu bijyanye n'imibanire iki gihugu gifitanye n'u Rwanda dore ko umunsi kundi hari abaturage b'u Rwanda bambuka bajya bacuruza muri Kongo ndetse n'abo muri Kongo bambuka baza mu Rwanda kugira ibyo bahagura. Muri iki kiganiro tubigimuzi tugiye kugaruka mu buryo bwimbitse kuri intambara ikomeje kubera mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo tunarushaho kurebera hamwe aho ibintu bigana kuri iki gihugu cyitegura n'amatora y'umukuru w'igihugu. Ntabwo ndaza kuba ndi njyenyine ndi kumwe na mugenzi wanjye Maniragwa Ferdinand. Ngira ngo reka ngwikaze muri iki kiganiro. Ferdinand, twihuse ku muntu udakurikiranira hafi amakuru yo muri Kongo by'umwihariko ajyanye n'iyi ntambara ikora mu Burasirazuba bw'iki gihugu. Wamubwira ko uyu munsi ibintu byifashe gute? Ese hamaze gupfa bangana gute n'ibimibare hari nyirizina udufashe kubona isura yaho intambara yaho imirwano igeze uyu munsi nabango imirwano uyu munsi hashize ukwezi ubusanzwe hari turabizi babizi ko muri Kongo mu Burasirazuba cyane cyane mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hari ingabo z'umuryango wa Afurika y'Inzunzu Ubumwe z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zitwa aircraft cyangwa se nyine ingabo zishinzwe kubungabunga amahoro zari zagiye zigomba kujya hagati ya FARDC igisirikare cya Congo ndetse na M23 izo ngabo zasaga n'izatanze agahenge ko zagiye yo muri 2022 mu mpera ubu tugeze mu mpera za 2023 urumva ko umwaka ugiye gushira cyangwa se abanguri gushira izo ngabo ziriyo zasaga naho n'ibiganiro byagendaga biba hagati ya Kongo n'ibindi bihugu bagerageza kugabanya umwuka mu bizo ngabo zasaga naho hari agahenge zazanye uko zafashe ibice bimwe mu Ventura yarafashe zirabyigarura nizo zirimo guhazana umutekano niko navuga gusa naho baturisha kugira abaturage babe basubira mu byabo rero gutangira guhera mu ntangiriro z'ukwa cumi uyu mwaka imirwano yarongeye irubura M23 ikavuga ko yarashweho n'igisirikare cya Kongo na rwa rubyiruko ruzwi nka Wazalendo rurimo na FDL n'imitwe yitwaje intwaro abantu bagera mu rubyiruko rwaho ariko n'abasanzwe bari mu mitwe isanzwe n'ubundi yitwaje intwaro babumbiye hamwe babita ngo ni Wazalendo ariko ntabwo rwango n'urundi rubyiruko n'abasanzwe muri iyo mitwe n'ubundi bajya ku M23 ikavuga ko bayiteyeho bayigabyeho ibitero Kongo nayo ikavuga ko yabanje kubyitaza imvugo za leta ya Kongo yaravuga ati ni urubyiruko rwo rurambiwe kubaho nabi n'iki no kuba hari abantu bababereye ku butaka bita ko ari abanyamahanga urabizi ko M23 bavuga ngo n'u Rwanda bakavuga bati rwo rwafashe umwanzuro wo kujya kurwana si twebwe FARDC twe turi kubahiriza ibyo twasabwe mu masezerano ariko nyuma byaje kugaragara ko na FARDC irimo ndetse nayo irabyemerera ko irimo imirwano iraba ibice byinshi bya Masisi M23 irabyisubiza byahoze n'ingabo ngira ngo zo muri East Africa ariko nazo cyane cyane zo mu Burundi bashinjaga ko ahubwo nazo zirimo gufata n'uyu munsi barabishinja nizo M23 yahise gufata zivuga ikirundi igaragaza ko ari abasirikare b'u Burundi gusa leta y'u Burundi yo ntabwo nta kintu irabitangazaho hanyuma rero imirwano naho igeze ahashize iminsi bari kurwana muri teritwari ya Nyiragongo ni mu duce nka Kibumba za Rumanga bo kuzamuka hafi ni duce turi hafi ya y'u Rwanda no hafi ya Goma hakaba no kurwanira mu duce twa Masisi za Kicanga ugana Sake kandi uwo n'undi muhanda uvuga ngo ni umuhanda ni nkaho M23 yatangiye kurwana mu uduce kurwaniramo na ya FARDC ni uduce tuzengurutse Goma ku buryo isaha n'isaha iri mu bilometero bike uvuye Goma niyo mpamvu hari ubwoba bw'uko isaha n'isaha Goma hari ubwoba bw'uko Goma ishobora gufatwa nubwo bamwe bavuga bati ntiyabishitinyuka ntiyajya gutaka ariko hazamo ako kantu kuko Goma ishobora gufatwa rero n'ingabo za Kongo yongereye abasirikare benshi muri Goma ubugome irimo abasirikare benshi abari ishinzwe kurinda perezida Tshisekedi ingabo zisanzwe umugaba mukuru w'ingabo
za Kongo yitwa Chiwewe nawe ejo muri aherutse muri Goma ngo kongerera morale abasirikare bari ku rugamba ntabwo yahise ahindura imitegekere y'urugamba warushinzwe ibikorwa bya gisirikare ari nawe guverineri we wa gisirikare witwa Chirimwami akorwa kuri izo nshingano zo kuba umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare aguma ari guverineri wa gisirikare kwa atashinzwe ibikorwa bashyira hundi ugomba kurwana twabonye Monisco ihita goma batangiye kwizenguruka M23 Monisco yari imaze igihe iryamye turi kubona ahubwo abanye Kongo bari ku bigaragambya bayamagana noneho yagiye mu bufatanye na leta ya Kongo iri kuvuga iti eh tuzabafasha ni hagira ubibeshya akarasa kuri goma twatangije ikitwa ngo Springbok ni ibikorwa bya gisirikare batangiye byo kurinda goma kugira ngo atagira umutwe bitwaje intwaro uzamo nibyo rero bihari uyu munsi hari imirwano hakaba ku gufatanya kwa Kongo na Monisco hakaba kwitegura amatora ari mu kwa 12 hari ako gatogo umuntu atazi ngo biragana hehe se M23 yafata goma kuko irimo yarabyerekanye niba yaravanye FARDC kayivana ubonagana ikazamuka ikagiye bigeze mu birometero 20 uvuye goma ikanyura Masisi ikazi kabigiye kugera za Kirori rwe kuzamuka kicanga iza igana nanone muri Sake ibyo birakwereka ngo M23 niba yarabashe kwirukana FARDC aho ese yayibuza kugera muri goma ariko nabyo ukibaza ngo nigira muri goma byiza bigiye kumara meke ibyo ni ngira ngo wenda kuri iyo ngingo y'ibyaye no gufata umujyi wa goma reka dutegereze turaho ibintu bigana ariko hari ikintu gikomeje kuvugwa cyane ikintu kijyanye n'imyitwarire y'ingabo z'u Burundi ziri kumwe n'ubundi n'izindi za EAC mu butumwa muri Kongo ejo ndee M23 yabaye nkikuraho igira avuga ati abasirikare b'u Burundi twagiye tubafatira ku rugamba hari na bamwe barenga bakavuga amazina ngira ngo iki kintu ukuri kwacyo gushingiye hehe Burundi bubivuga hiki leta y'u Burundi ubu bwo nta kintu itangazo riherutse yashyize hanze ni rigaragaza ko ahubwo aba M23 yateze ingabo zayo ikanga ko zikomeza intugu zitegera mu nzira ariko nta kintu iravuga kuri bare basirikare bivugwa ko bohereje kurwanya kurwana muri Kongo M23 cyangwa se abari abantu bari hafi M23 nayo ubona ko bo bari bamaze igihe babivuga ariko bakabivuga gahoro gahoro ubona ko bitageze ariko mu minsi ishize byo ari perezida wa M23 Bertrand Bisimwa ari umuvugizi wayo major Wiringoma bose ndetse na Lawrence Kanyuka barabitangaje bavuga ku mugaragaro rero ko bafashe ingabo z'u Burundi ku mirwano bazambaye imyenda ya FARDC hari uwo bashyize ku itangazamakuru arabyivugira ariko urwo ni uruhande rwa M23 ntabwo uruhande rwa East Africa ariyo zirangabo zawe z'u Burundi ziri mu butumwa bwa East Africa ntabwo baratangaza niba koko abasirikare b'u Burundi hari abafashwe na M23 bafate ku rugamba rwa FARDC nubwo bigoye wenda ko babivuga ku ruhande rw'u Burundi bwaracecetse Kongo ntakivuga uretse ngira ngo ku ruhande rw'u Burundi itangazamakuru ryo batwumvise ari inkuru bakoze bavuga ko abaturage barambiwe ko abasirikare bari gupfira muri Kongo ngira ngo nabyende mu yabigenzuye umuturage se we uware wese umuturage kumubwira ngo hari abasirikare bapfuye ngaho ngira icyo biteke ubitangazaho kandi bagiye kurwana muri Kongo kuko buri kose urumva umusirikare w'urundi akwiye kuba arinda urundi akwiye kuba arinda Kongo ariko ubwo niba baragiye ntabwo turabona nkuko wenda twagiye tubona amatangazo igihugu cy'inyomoza kigira gute ntiturabona u Burundi bwo busohora itangazo wenda bo byamagana bivuga buti turabyamaganye ntabwo abasirikare bacu aribo bariyo turanabona wenda bavuga bati koko bariyo wenda bari mu butumwa ubu n'ubwo nanone u Burundi bwemereye kugira imikoranire na Kongo hashobora kuba hari amasezerano nyine ari asanzwe ingabo zikajya mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango runaka kuko igihugu kirimo hari no kubaho amasezerano bilaterali hagati y'igihugu n'ikindi ingabo zigafatanya ntabwo tuzi rero niba ayo masezerano yarasinywe bamwe baravuga ngo hashobora kuba yarasinywe u Burundi bukishyurwa amafaranga hari amafaranga bwishyurwa na Kongo ariko icyo gihe nabwo bigira uko bikora ingabo ziri mu butumwa ntabwo ari zo ukoresha nanone muri
muri ayo masezerano ufite n'icyo gihugu nabyo ariko nayo Bonaventura ntigaragaza niba abo yafashe ari abasirikare b'u Burundi bari mu butumwa bwa yase cyangwa se ari abasirikare b'u Burundi bari baje mu bundi butumwa kuko nk'umuntu wo berekanye mu Bonaventura yerekanye avuga ko we bahagurutse n'undi babize neza ko baje muri Congo kurwanya na ku ruhande rwa Congo baza ari abasirikare 300 banahaguruka babo nta ntwaro bafite baraza bazihererwa igoma ntabwo ntaho bigaragara ko abasirikare bafashwe bari bamba kuko aba wibuke ko aba bari mu butumwa bwa yase nubwo bafite idarapo ry'ibihugu byabo bafite na ntuza na insingi igaragaza ko bari mu butumwa bwa yase ntabwo ari Bonaventura yigeze yerekana icyo kintu ushobora kumufatira u Burundi ariko yaraje n'ubundi mu buryo butandukanye n'ubwa yase ariko ngira ngo n'impamvu Bonaventura bishobora kwitiza umurindi n'ubwa bibeshye impamvu bishobora kwitiza umurindi yase yohereza ingabo byaratangajwe binyura no mu itangazamakuru ariko icyo waruvuze tu Burundi ntabwo bwigeze bugaragaza ko hari amasezerano bwagiranye na Congo ndetse ari n'abasirikare babwo boherejeho binyuze muri iyo gahunda ngira ngo kuba bitaratangajwe byaba biri yego ni nacyo kibazo kurumva ubwo urumva nkeka ko mu bijyanye n'intambara ntabwo ari ugupfa kujya kohereza abantu abari bo bose no kumenya ngo ndi kurwana nande niba rero wa mugende bari bazi ko bari kurwana na Wazalendo bari kurwana na FARDC bakisanga bari kurwana n'ingabo z'u Burundi nanone naho harimo ikibazo hakwiyeho ayo amasezerano yagize iyo y'amasezerano kimwe nuko ibihugu uko biteye iyo hari amasezerano wakoze n'ikindi gihugu ingabo zikajya guhaguruka n'ubundi biravugwa biratangazwa ingabo zacu ziragiye zigiye gufata nkuko iri ya brigade d'intervention ya MONUSCO ya iri mu barwanyije mu 23 muri 2013 ibihugu byari birimo abasirikare byari bizwi neza batangaje ko bagiye kurwana nkuko ni ya Springbok itangiye ubutuzi ko hari aho bizagereye mu 23 niramuka igiye kurwana ifata goma na MONUSCO kabirimo uko yarangije kubivuga nibyo rero navuga ngo hari cyane muri rwojijo ya mu 23 yirabye irerekana ikavadura abantu twafashe dore ibimenyetso dore ariko izindi mpande zigaceceka buriya rero iyo nk'umunyamakuru cyangwa se umusesenguzi ureba impande zombi ukavuga ngo iyo wumvise uruhande rumwe ntabwo uhita ufata umwanzuro bisaba kuyubanza wumve n'urundi no ufatiremo hagati uvuga uti kuko guceceka kwa Congo nako yaba kwa Congo ndetse n'u Burundi ushobora kugira kubisesengura bashobora kuba biyemereye icyaha cyangwa se ukavuga uti wenda nuko bumva ntacyo bibabwiye bazi ko bari kubeshya ntabwo hari ibintu byinshi ushobora kujyamo ariko ikigaragara nuko hari ikirego cyatanzwe kandi ntabwo bava ko mu Bonaventura ari abasazi batazi ibyo bari gukora bazi impamvu babitanze bishobora ko ari byo bishobora ko atari byo ariko byaba byo byaba atari byo hari impamvu babikoze rero n'urundi ruhande dukeneye kumva icyo ruvuga Ferdina uretse ibijyanye n'ingabo z'u Burundi indi ngingo iri kuvugwa cyane ijyanye na SADC kuba SADC yafata icyemezo cyo kohereza ingabo mu burasirazuba bwa Congo muri make byagiye byamaganwa n'abantu batandukanye n'imiryango itandukanye SADC ivuga ko ingabo zayo zizaba zigiye gukora iki abona baracyari muri rujijo kumenya ngo zizaba zije gukora iki kuko hari mwibuke ko uku kwezi kwa 12 kurasanga ingabo za East Africa zirangije manda za Congo yarangije no kuva ko itazongera kuzongerera manda yazo niyo ngo zigomba kurangiza uku kwezi kwa 11 zigataha zigasubira iwabo mu gihe muri ntabwo turamenya igihe neza SADC zazira ingabo za SADC zizazira ariko niziramuka zije koko zije gusimuriza iza East Africa iza East Africa Congo yazishinje ko nta kintu zashoboye kumarira ko nyine icyo gihugu ko bari bazi Congo zije kurwana zigahashye mu Bonaventura zikayitsinda naho zo ziza zivuga ko zije mu hagati nta uzi biragoye ariko nkeka ko bano aba bakuru b'ibihugu bya East Africa benshi bagiye bagaragaza ko ingabo zitigeze ziza zije kurwana yewe n'abagaba bizi ingabo nicyo bavugaga nyamara ku ruhande Congo ikavuga ngo ariko bari bo bara ni ibintu ubona ko wajya ngo harimo kwitana ba mwana ariko Congo ntigeze yishimira umusaruro w'ingabo za East Africa ko zitaje zije kurwana nyawe mu Bonaventura bita byumvikana ko SADC yo niba igiye kuza ingabo za SADC zo zishobora kuba zaremereye Congo ko zije kurwana icyo ni cyambere ngo ni ingabo zije zishobora kuba zije kurwana kuko niba uje gusimbura abananiwe kandi kunanira uko wabo gushingira kuko batararwanye biravuze ngo uje kurwana icyo nicyo dutekereza zigiye kuza vuba nkuko biherutse kushyirwa hanze ni itangazo rya SADC ni ingabo ziri
zishobora kuzaza zikasimburiza East Africa ariko nanone ukibaza ngo zizaza gusimburiza East Africa se zizaza nanone ukibaza ngo ubushobozi zifite bwo kuza kurwana zigahiyatsinzura mu 23 nubuhe biragoye kuhita ubimenya bimwe muri bira bihugu n'ubusanzwe muri SADC bisanzwe bifite ingabo muri MONUSCO wende kiza nuko izo kuri Congo nuko zizaza zitagengwa n'amategeko ya MONUSCO ko burya nari amategeko zigenderaho ari mu watuma zishobora gutinda gusubiza cyakwivanga mu mirwano izindi zo haracyari muri rujijo kumenya ngo SADC n'izi zakora mu buhe buryo izaje gukora iki ese ko kwizaza ese ubundi izazamo ibihugu kuko urumva igihugu nkangora yari yavuze ko izaza izohereza ingabo zo kuza gufasha M23 gusubira muri cantonment muri ibya bigo bazayamburiramo intwaro igasubira mu buzima busanzwe yarangije kuvuga M23 yavuze ati tuzajya muri ibyo bigo byo mu bivana aho Kongo yavuze ko itazagana ubwo bivuze ngo ngorayo icyo agomba kuza gukora kirasa naho kidakishoboka kidari Angola niwe muhuza muri ibi biganiro buriya kugira ngo umuhuza azeje kurwana abo yahuzaga afata uruhande nabyo sintekereza ko byaba ari isura nziza kurangora nk'igihugu gishaka kwigaragaza nk'igihugu nyine kiri stable uriyo bagufashe nk'umuhuza hari icyubahiro baba baguhaye biragoye rero kugira ngo nanone uze kucyabiyuzinga cyangwa se ugitesha agaciro ntabwo mbona Angola muri ubu butumwa ibihugu igihugu nka Afrika y'Epfo wenda nicyo gishobora kuza kugira ako twibuke ko ibi bihugu biri kuza ni bihugu bisanzwe bifite igisanzwe cyifite ibibazo nabyo mu gisirikare cyayo uyu munsi harimo ibibazo ntago kikiri cya gisirikare cyahozo ariko cya twavuga ko imirwanire na tere zo mu zo muri Afrika y'Epfo nizo muri Kongo biratandukanye ntabwo mu gisirikare hajyamo ibintu byinshi hari ibikoresho hari abasirikare hari ubushake hari aho urwanira hari ibintu byinshi ntabwo twate tufata ngo SADC niza ntizatsinda cyangwa izatsinda ariko tukibaza ngo niza yizazizanya akahe gashya gatandukanye nibyo abandi bakoraga bigasaba ko tuzategereza kuko iyo Afurika y'Epfo iri muri SADC no gupushinga kuri ibihugu byinshi muri SADC uretse Afurika y'Epfo niyo ubona ko isa naho yashaka gufata uruhande ariko ibindi bisa naho byagiye biceceka ukabona ntabwo uzi uruhande bihagazemo birasaba ko habaho amahoro noneho ukibaza ngo ibyo bihugu byo nibiza kurwana ese bizemera kuza koko kujya ku ruhande rwa Congo mu gihe imyanzuro ya Loni iya Afurika yunze ubumwe iya East Africa zo zivuga ngo impande zigomba kwicara ibintu bigakemuka mu biganiro hanyuma bo bakaza baje kurwana banyuranyije n'ibyo iyo myanzuro ndiye yifatwa ivuga ntabwo mbizi turategereza turebe ko izo ngabo ziza niziza tuzamenya uburyo ziri kurwana tuzatangira kwanariza bigendeye noneho ku byo ziri gukora kuri te ngira ngo hari nk'uko bivuze hari byo SADC iri kuvuga hari ibyo EAC iri kuvuga ndetse hari n'ibyo Congo ubwayo iri kuvuga nk'igihugu ariko ibi byose biri kuba mu gihe muri Repubulika na Demokarasi ya Congo hategerejwe amatora y'umukuru w'igihugu twavuga ko ingaruka z'ibi byose biri kuba kuri aya matora ateganyijwe ni izihe ese azaba koko nk'uko ari bamwe bagiye bakomeza kugaragaza ko bigoranye ko aya matora yaba nababwo ibyavamo hari raporo yashyizwe hanze n'umuryango bita International Crisis ngira ngo group raporo ivuga ku mwuka uri muri Congo iyo situation imeze muri Congo mbere y'uko amatora aba nabo hari ahantu bagera bakavuga ngo hari indorerezi zifite amakuru yizewe avuga ko amatora ashobora kutazaba cyangwa se akaba yazaba ariko hakaba hari ibintu bitazagenda neza bikurikije uko umwuka umeze ku buryo umuntu ashobora kwitega ko nanaba hari ibintu bitazagenda neza ku buryo bizavamo bitazaba ari ishusho y'ibyifuzo by'abaturage yego ariko bakavuga bati amatora yo birashoboka ko azaba ubwo rero natwe ntabwo twahita tumenya ngo amatora azaba ntaza kuko Congo yivuga ko amatora azaba abakandida 26 baherutse gutangazwa baziyamamaza arimo na perezida uriho Tshisekedi ibyo bikwereka ko imyiteguro ihari yo igaragaza ko amatora ashobora kuzaba pe kubera ko babaruye nubwo atari bose hari abatara baruwe komisiyo y'amatora iracyavuga ko hari ibikoresho bimwe itarabona hari uduce twinshi turimo umutekano muke buriya nubwo tuvuga ikivuye amajyaruguru ndetse n'iy'amajyepfo hari utundi duce ngira ngo two muri hari muri agace kitwa Kikwit kamazemo igihe imvururu hari
nakitwa ni muri kwa muso niko bakigita muri muri Kongo hari mu marembo ya Kinshasa naho hari mu duce turimo ubugizi bwa nabi hari ibice byinshi biri mu mutekano muke kuburyo nyine bigoye kujya no muri yituri kuburyo bigoye kugira ngo uvuge ngo hazaba amatora koko nanaba ntabwo ari bose bazayitabira azaba byo washaka kuzaba kuburyo bihari ugasanga nkuko no muri 2018 nari buraha duce tutatoye bikaba nubundi hakaba tutatora ariko ntabwo nakwizera ko azabijana kujana kubera uwo mutekano muke uhari no haruduce haruduce turi mu marembo ya Goma cyangwa se tuzengurutse Goma twari turi wabongo twari turi mu mahoro mu minsi ishize ntabwo yari amahoro yuzuye kubera ko nubundi buriya y'imirwano yatangiye biba ari ibibazo ariko tuvuge nka za Kibumba aho ngaho M23 yaravuye mbere na za Masisi hari mu duce yaravuyemo mbere niba uravuga ko amatora ashobora kuzabamo kubera ko imirwano yari yahagaze ariko yongeye kubura ubwo uravuze ngo utwo duce ntabwo biragoye ko amatora azaba turabura ukwezi kumwe nta n'uwamenya ngo ese ubundi iyo mirwano izabigeze hehe mu kwezi kumwe ushobora gusanga ngo mizaba yaragiye yagezemo twabonye ejo bundi umuriro ubura muri Goma ngo barashe kuri n'uzitanga amashanyarazi kuri ngira ngo Goma yamaze igihe kirenga umunsi n'igice iri mu icuraburindi ibyo birakwereka ngo niba ibisasu bitangiye kuraswa bikagera ku murwa nava mu murwa mukuru w'iriya ntara ya Kivu y'Amajyaruguru wakwibaza ngo mu minsi iri imbere zabigenze n'aba baturage bo muri Goma bashaka kuba babiri baruje mu matora bashaka kutazatora mu gihe runaka y'amatora azabageze ntabwo rero wahita uvuga ngo ndabanga umukuri muri Kongo noneho ubwo n'amatora turebe ni no mu buryo bwagutse harimo nibibazo by'abanyepolitike abatavuga rumwe na leta bada bo bagaragaza ko ibintu biri kuba cyangwa se uburyo bwose buri gukoreshwa ari ubugamije kwibira kiseke d'amatora amajwi kugira ngo azatsinde amatora batangiye bavuga ku mijyanye no kubarura abaturage haraho batabarurarwaga haraho basabaga kwishyura kugira ngo abaturage bishyura abakozi ba komisiyo y'amatora kugira ngo babarure hari abagaragaje ko imibare kuko buriya na seni yabanje kugira imibare igaragaza ko abantu bibaruje ari 47 million mu kanya gato hashize iminsi ngo abakozi barura basanga 44 million kibaza ngo izeshatu zari zaravuye hehe byageze bite cyangwa se zakuweho gute hari ibintu byinshi none bakagaragaza urukigo rwa rurinda itegeko nshinga buriya ni rwo rwemeza cyangwa ni rwo rukemura ibibazo byose byavuye mu matora bakaruregera urwo rukiko barushinja ko rurimo abantu bacisekeye ubwo ni haramuka yagize ibyavuye mu matora bitemeranywaho bakabijyana muri urwo rukiko ese imyanzuro yarwo izafatwa ite nabyo bishobora guteza kandi kavuyo ngira ngo ntabwo ari muri urwo rukiko usa nk'uko warubivuze hari no muri komisiyo y'amatora yego na komisiyo y'amatora irimo ikibazo ko washyizweho bamwita ko ari umuntu wa Tshisekedi nawe we yashyizweho nta biganuro byabayeho hagati y'abatavuga rumwe na leta na nyine amashyaka atavuga rumwe na leta kugira ngo bemeranye ku muntu bagomba gushyiraho kuri iyo komisiyo ngo harimo ibibazo byinshi harimo no navuga ngo guhohotera no kugira nabi abatavuga rumwe na leta cyane cyane uruhande rwa Moise Katumbi uriya wazayoboye Katanga nawe ahora hari wari umujyanama witwa Cherubin Okende yarishwe mu kwa karindwi hari umunyamakuru Bujakera Stanislas aherutse gufungwa na waziri nkuru yakoze agaragaza ko abashinzwe iperereza bashobora kuba baragize uruhare mu rupfu rw'uwo depite wahoze ari umujyanama wa Katumbi hari n'umujyanama wundi wihariye mu by'umutekano witwa Salomo Karonda we aregwa no kuba bamushinja nawe yafashwe mu kwa gatandatu bamushinja ko mu byo aregwa harimo no kuba akorana na M23 n'u Rwanda ngo bagambanire Kongo hari ibintu byinshi biri muri Kongo bigaragaza ko umwuko hari ntabwo biraguye ni nka hantu urabona nk'umukwe y'izuba ryavuye mu mpeshyi hari imisozi ubona yarabaye ibyatsi byarabaye niko nayo imeze ngo akantu gatoya gashobora guteza ibibazo muri Kongo isahani za hari za mvugo z'urwango zibasiye abakongomani bavuga ikinyarwanda cyane nabo mu bwoko bw'abatutsi ibyo biracyahari hari uwahoze ari minisitiri witwa Justin Bitakwira aherutse kuvuga ko abitangaza kuri kwitangazamakuru avuga ngo abatutsi bavuka ari abanyabyaha ntawe ntacyo bamutwaye ariko ntabwo tugomba kubizera bari aba ubwo ni umuntu wa hafi wa perezida uri kubivuga niba uvuze gutyo hari umuturage uri hano mu burasirazuba aturanye n'abo batutsi biraza kugenda bite usanga umwuka uri muri Kongo uyu munsi kugira ngo tuvuge ngo amatora azagenda gute ni ugutegereza cyangwa se ababyandi by'abanyarwanda ngo naho imana ni ibijyamo
Ferdinand tugana no ku musozo kimwe mu bintu bikomeje kugaragara muri urugamba muri iyi minsi M23 iri kugenda ikikiza umujyi wa Goma urebye aho iri gufata ejo mundi yirukanye ingabo za FARDC zimwe zisubira inyuma zijya mu mujyi wa Goma hari icyo abantu bakomeza kwibaza kuri inshuro birashobora ko M23 yafata umujyi wa Goma izi nibyayibayeho mu 2013 ubwo yageragezaga kufata ni ikintu bakongera guhirahira gukora bagikoze byabivuze iki ku kuri Kongo muri rusange ba M23 nayo mu bashinzwe gutanga amakuru bayo basa naho ba birinda kugira ikintu bakomoza kuri icyo kibazo iyo wumvise ibintu bari ibibazo babazwa ese mushaka kuzafata kuko ikigaragara ubushobozi bwo kwifata barawufite iki cyo rwose ntabwo wenda byashoboka ko uyu munsi bishobora kugorana kuko na MONUSCO yarangije kujyamo nta wamenya ibyabaye kugira ngo MONUSCO yeme MONUSCO yahoze muribuka ko mu kwa cyenda hari abaturage bishwe igoma bishwe n'inzego zishinzwe kurinda Tshisekedi babicira igoma bari kwitegura kujya kwamagana MONUSCO ngo ibavire ku butaka kuko ntacyo babona yakoze mu myaka isaga 20 hamaze abo baturage ibaza kuba ufite umuntu wawe wapfuye bari kwigaragambya gutyo uyu munsi kawabonye noneho igiserikare cyaje gufatanya nabo na MONUSCO MONUSCO irimo gusabirwa ejo bundi ministre w'ubanyi n'amahanga wa Kongo yarari kuvuga ko nayo badashaka kwihaga barashaka kuko uyu mwaka warangira yatangiye kugenda yavuye none ku munota wa nyuma twumvise MONUSCO igiye kugera ndetse umuvugizi w'igiserikare cya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru yarari kuvuga ko ngo numufatanya bikorwa w'ingenzi bamaranye igihe kandi nibo bahindukiye iminsi ishize bari kuvuga ngo nta kintu batumariye rero M23 gufata Goma ntabwo mbizi simbizi niba MONUSCO iramusigiye igiye ku rugamba igiye kurwana ntabwo nizera n'ibikoresho ifite n'ingabo ifite koko ikemera kajya ntabwo nizera ko ishobora kugira ishobora M23 ishobora gufata uwo mujyi ntabwo mbibona ariko nanone nkibaza ngo MONUSCO yabijyamo kuko MONUSCO buriya ahantu iri yaje gukipinga amahoro cyangwa se kugarura amahoro iramutse rero niramuka igiye kurwanya uruhande rumwe ntabwo nsi wenda uko mu mategeko mpuzamahanga noneho wibuke ko uruhande iri kurwana rwa FARDC ni rwo ruho na FDLR umutwe rero niyo yifatiye nk'uterabwoba ushinjwa gukora jenoside no mu matangazo ya Loni baba bamagana ngo turasaba Leta ya Congo guhagarika ubufatanye na FDLR urwo ruhande uriko MONUSCO igiye kurwanaho ingabo za Loni ni rwo ruho FDLR ese ibyo bintu biraza kwisobanura gute mu buryo mpuzamahanga ntabwo ntekereza ko MONUSCO rero nayo bashobora kugira ariko M23 irwanye ikarwana ikagira umujyi wa Goma bashobora kuwufata ahubwo nanone ukibaza ngo niba ufata buriya gufata umujyi wa Goma urimo imiryango itegamiye kuri Leta mpuzamahanga ba bandi bacuruza amabuye y'agaciro mpuzamahanga amakontwari babariraho amabuye y'agaciro harimo abantu benshi bigoye kugira ngo M23 niramuke hafashe bizayigwamaho biragoye hanyuma ukibaza nanone buriya hari ziriya mvugo zimaze igihe zirimo gukwirakwizwa mu baturage babumvisha ko M23 ni abantu batari abanyekongo ni abantu babi n'iki byose ese biraza kugenda gute nibaramuka bagezemo abaturage bari kubumva kuko nanone ntabwo bazafata umujyi ngo bawubemo wonyine bahora gukeneyemo abaturage ikintu ukibaza ngo ese izi ngabo ko Leta ya Kongo imaze iminsi iri kongera ingabo nyinshi hariya mu burasirazuba cyane cyane muri Goma ese umunsi zaba zimaze gutsindwa zavamo nta kintu zizikoze zigishobora kuziterwa M23 zavamo gutya gusa nk'ingabo zitsinzwe zikagenda cyangwa zishobora gusiga zikozemo akantu zikazika ukibaza ngo M23 iramutse ese umuri M23 wawe niramuka ifasha uwo mujyi ifite ingabo zihagije zo kuzasigara ziwurinze kandi wenda kuko gufata buriya Goma biravuze ngo noneho uritegura ibitero bidasanzwe noneho bigarutse no gushyiraho uburyo bw'imiyoborere n'uburinzi ese nyuma yo kuyifata ubundi uzayimaze iki ubwo ntabwo ari ugufata gusa ntabwo ari ugupfa gufata agace nugafata yegura agafasha umuntu ejo bundi urakamaze iki ariko se nanone nutagafata uri kurwana umuntu ushaka iki ko baturutse sake baturutse kibumbu barimo gushaka iki bari gushaka kuko ubona ko bari mu nzira ziri kuza zisatira Goma none Leta ya Kongo yanze ko muganira ubundi ni ikiza tuma ko muganira nudafata ahantu wayibabaza ugakomeza ugafata ibyaro bya kibumba na hehe ese Leta izumva ko hari ikintu biyibwiye cyangwa bizayikibwira nufata Goma navuga ngo M23 iri navuga ngo nayiri mu mayira abiri aho igomba gutekereza icyo gukora n'ingaruka zishobora kugira kandi n'uburyo izagisobanura
ubwo rero naho nahayo kimwe nuko no mukuru handirwa ya Kongo nanone rega nabo ntabwo baratekereza bashoboka bafite ibindi barimo gupanga ko bateka umuri baramutse badu ni nayo mpamvu batangiye gufatanya na Monisco turamutse duteye twabigenza dute ese dutsinzwe umuri twanyuraye ibintu nk'ibyo ngibyo byose birahari nkeka ko uyu munsi byari kwihuta kuba ngo y'umuventure izafata goma kuko kuyifatira birashoboka no kutayifata bigashoboka kuko banyango ni yifata inyungu zakura muri zihe ni tayifata inyungu zakura muri zihe Ferdinand reka ngushimire kuri iki kiganiro ari nako nshimira bari badukurikiranye ikiganiro tubigimuzi nakagaruka reka tuzabane mu byubuta murakoze cyane.